Nkuko mubibona turi kuri Kigali Pele Stadium asojwe ikirarane cy'umunsi wa karindwi wa championnat Rwanda Premier League birangiye ikipe ya Rayon Sports itsinze igitego kimwe ku busa cya Fan Nganye uyu rutahizamu akomeza kugenda ashimangira cyangwa se agenda aca imaka Rayon Sports yasifata umwanya wa mbere n'amanota 20 muri iki kiganiro twaganiriye n'abakinnyi benshi harimo myugariro Aimable Nsabimana avuga ikiri kubafasha kuko uyu mukino ubaye uwa gatandatu Rayon Sports itinjizwa igitego simyugariro Nsabimana Aimable gusa kuko twanaganiriye n'umutoza w'abanyezamu Andre Mazimaka n'abatangaza kwibanga yashyize mu banyezamu be kuko iyi match nyina gatandatu batinjiza igitego ariko tunagera imbere kwa Iraguha Haji umwe mu bakinnyi bari kwitwara neza muri Rayon Sports nawe avuga icyahindutse muri ikipe ariko of course birumvikana narwo twasigana n'abafana b'ikipe ya Rayon Sports byishimo bari byinshi nabo batangaza imbamutima zabo zo kwicara ku mwanya wa mbere. Mache ya gatandatu kuri shiti cyangwa unyuza mu mukina defense n'iki cyahindutse muri Rayon Sports. Ah ni ibintu byiza cyane ndabanza gushimira Imana kubaje kudushoboza. Mu byukuri ubona ko tumaze kugera consistent iri match ya gatandatu dukinye tutinjizwe igitego. Mu byukuri ni ukuganira twaraganiriye nk'abadefenseri ubwacu twakoze inama tuvuga ko tutagomba kuzatwinjiza igitego. Ibyo imbere tubirekera imbere hakunyuma dukora akazi kacu. Nicyo cyabaye. Hanyuma turi kubona morale idasanzwe. Benshi bati abasaza b'ikipe bagarutse ubu ngubu muri FSL bimeze bitutwinjize mu ikipe mumerewe mute nk'abakinnyi nakubeshya kuba abasaza baragarutse ikintu byatwongereye mu byukuri byatwongereye morale tuganira nabo babasha kutumotiva yaba gukina match abaduhaye motivation urumva ni ibintu bimotiva abakinnyi cyane so byatumye dutera imbere cyane cyo badufashije prime ni nyinshi cyane murazirya kugeza ryari prime turazibamara aho abasaza turazibamara aho indi match nayo murayitsinze tenseri igitego kimwe ku busa Rayon Sports niki cyahindutse kugeza ubu muri muratakaza mu ikipe imezite muri rusange. Tumeze neza muri rusange nacyahindutse cyane uretse kuganira cyane nk'abakinnyi bakuru tukabona ko ari byo dukwiye guhindura mu kibuga. Hari ibyo twahinduye nk'imikinire urabona mbere twakinaga bisa nkaho tactique ma tudameze neza ariko ubungo dusa nkaho twabikosoye nizo tsinze uri kubona ubungo turi kubona umusubirizo. Hanyuma by'ubwere ko mugarukeho nka Haji biragaragara nkaho uruhande rwawe mamaze kurufata cyangwa se umwanya uri kugenda ugerageza gushimangiramo nawe iyi sezo ni Haji wifuza gukora iki wifuza kugera kuki ko turabona nani bitegure kugenda ugerageza ariko unakereye n'uburyo bwinshi intego zawe muri uyu mwaka twitege Haji umeze ute cyane ko ibimenyetso atangiye kubitanga nago navuga ko hari byinshi gusa icyo intego mfite muri uyu mwaka ni ugutsinda ibitego byinshi nko kuri kubibona no gukireye uburyo bwinshi kugira ngo ekipe yanjye ibone uburyo bwo gutsinda intego mfite target ni ukugeza hari umubare w'ibitego nihaye nshaka kugezamo ntabwo nabivuga ariko ni njyewe ndabizi ko hari umubare w'ibitego nshaka kugezamo kandi ndizera ko Imana izamfasha nkabigeraho imikinishirize y'umutoza tactique uri kubona uri kujyamo ni iki yaguhinduyeho kuko turi kubona Haji uryana niba ari uko nabivuga umutoza yaduhaye uburenganzira igihe uri imbere y'ipoto balezi irekure ukina ibyo ushaka no mutoza utanga uburenganzira kabisa akagohereza na busho akagohereza n'amahirwe yo kuba wagaragaza ibyo ufite no mutoza mwiza cyane muri rusange n'icyo navuga akantu ka nyuma prime ngo ni nyinshi abasaza b'ikipe bagarutse ntekereza ko mu rwambariro mumerewe mute bimeze bitu ugerageje kutubwira aho abakinnyi aho muri vestiaire bimeze neza prime ziri kuboneka Rayon Sports ni ikipe y'abafana bishimye bagohereza muri kimwe cyari cyo cyose nizo prime rero niho ziri kuva kuba abafana urabona ko baje ari benshi baje kudushyigikira ari benshi n'ambasaba ko n'izindi matches zikurikiyeho baza kudushyigikira kugira ngo turebe ko igikombe cy'uyu mwaka twagitwara abakinnyi turi tayari vestiaire yacu tumeze neza nta kibazo abakinnyi bafitanye n'umutoza twijeje abafana ko nibakomeza kudushyigikira bizagenda neza ku mikino ikurikiyeho Andre umutoza w'abanyezamu kuri shishatu iki wahinduye mu izamu rya Rayon Sports oya nta kindi kintu nahinduye cyane nuko gusa izamu rigira amategeko iyo ugiye inyuma amategeko agomba gutsindwa nta kindi nuko abazamu banjye bose bagifata amategeko bagenderaho nibyo kintu mbona cyahindutse gusa nta kindi cyo cyari kinini cyane wenda bwa mbere ugase muri Rayon Sports nk'umutoza
bamwe kandi mudyaye icyizere cyari gice kitari kinshi ariko bigaragara match ya gatandatu nawe yizamura icyizere wamusanze murare yirihe umuganirije eh aribyo aribyo nasanze afite byiza eh rero nagiye mbyubakiraho eh ari na pasi ya nawe afite byiza nagiye mbyubakiraho ari na even nawe afite byiza nagiye mbyubakiraho uvuga gusa ibyo nubakiyeho bari kugenda babikurikiza ariko cyambere no kwizamurira amategeko eh utari muri amategeko yiri nyuma yayo uratsindwa hanyuma rero ubu ngubu murashaka kirishiti zingahe intego y'abanyezamu bawe kuko ufite n'agahigo ugeze kugeza 10 na zingahe yaba arizo nawe murari uri kugenda ubabwa ati mukuraho niyo record eh nkanje nifuza ko twagira kirishiti ma muri match ya 33 kina byuza 28 byuza 29 numva kare nizo nifuza ariko nokubiharanira naga kubivuga gusa nokubiharanira ukomeza gukiza amategeko y'izamu ko izamu ngusubire muri gira amategeko eh gutubaje amategeko y'izamu ntago ushaka gukurikira ibimese bitse bisawa cyane nishimye ubu ngubu ndaye ku mwanya wa mbere undumva meze neza cyane hanyuma iyi match wayibonye ute rero nicyo warushije tenseri iyi match icyo narushije tenseri nuko nawe ufite umwataka mwiza uzi icyo gukora hanyuma musasa namwe numero yemutse kwicara ku mwanya wa mbere ngereka nkubwire umwanya wa mbere izari zarawicayeho zarawitije ikintu twari turindiriye ni abasaza ubu twaje mu mwanya wacu mu bintu byacu igihugu cyose twahagurutse Inyanza amajyepfo yose uburengerazuba uburasirazuba n'amajyepfo amajyaruguru n'umujyi wa Kigali umukecuru umusaza twese twaje n'inkomere rwose tuzigomwa icupa ariko mwari muzi kanyu hamaga y'Imana ndayibaza ariko mana watumaza gahinda tugira indirimbo zo turima ngo abare yo bishimira ikipe yabanziza ibamaru mubabaro ikabashimisha mbaza Imana ariko mana kuki ushaka kunyima umubabaro wandeko mana ndaba kucyusha kunyi ushaka kundeza umubabaro koko waretse uyu munsi ni bukanyu irambwira ngo nakumvise mwana wanje turakuti ngo nimwe ariko twebwe dukeneye igikona dora mazara shushe we yo gupfura igikona we mazara shushe we ni muyare cyashuhe we ni muyare cyashuhe we gupfura igikona we mazara shushe urakoze cyane makuru